niba mugira isoni zo guhangana nge ntazo mfite. Niba mudashoboye guhangana kwigira ntabyo muzabona. Umuntu turegwa ko twishe wo mu baturanyi hariya bitwa Kongo, abaturega bamwishe kera. Bamwishe kera bugikubita. Barangije barazana bamushyira ku irembo ryacu. Ikitwugarije kirasa n'urubanza, kuburana urubanza. Umuntu wishe umuntu yarangiza agaterura umurambo w'uyo yishe akaza akawushyira ku muryango wawe, yarangiza akiruka akabwira polisi ati nimuze murebe umuntu wishe umuntu, ariwe wamwishe, akaza akamushyira imbere y'irembo ku muryango wawe akakubwira ngo uyu muntu yishe umuntu. Ndetse rimwe bakaza ahubwo batari kurabizi ati turasa naho twibwira ko atari nawe, ubigenje utya twavuga ko atari wowe. Wavuga uti mbigenze uti mwumvira uko nabigenza mbigire bati uretse turaje, bakagaruka batarabizi bati ni wowe. Uti se bigenze bite ko hari ibindi bimenyetso bishya mwabonye? Hari ngoya, niko tubyumva, niko tubishaka. Uregwa icyaha cyakozwe n'undi, uwagikoze akaba ari ukurega, akaba ari ugushyira ku rubanza, akaba ari ugucira urubanza. Iyo wemeye kugira gutyo kaba kabaye. Iyo byanze nabyo, guhangana nabyo biruta kubyemera. Hari abantu benshi ubundi nabo muri abo hanze bazima, ariko ab'inkozi b'ibibi baravuga cyane kurusha, akaba ari byo byumvikana, bikajya mu bafata ibyemezo. Usanga mu byemezo mu bihugu byo hanze abantu ubwabo benshi muri rusange sibo kibazo, abafata ibyemezo nicyo kibazo. Ndetse bakagira n'abo bavugira, bakagira abo bashyira imbere, bakabanza imbere. Umuntu umwe, abantu babiri baha u Rwanda izina ridakwiye urwo Rwanda gute? Kubera iki? Kubera iki n'abantu babyemera? Ubu koko u Rwanda tuzikorera ibibazo byacu, niturangiza twikorere n'iby'abaturanyi. Niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi nyishyura. If you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors, you pay me to do it. You can't pay others and waste your money, and when you fail, you come to me and say, no, you must solve that problem. How? I have my own problems to deal with.